Ese muvandi, uyu mudamu ndi kubona inyuma afite umugabo cyangwa? Sha, nanjye ntawe nkubeshye nimba afite umugabo. Ahubwo se ni umukuru w'umudugudu? Eh, ntabyo yaruzi, umukuru w'umudugudu. Sha, leta rwose yarabikemuye. Uzi ko kera nta mudamu wapfaga kubona witabira ibintu by'inama z'ibanze? Ehe, byarakemutse. Ariko uyu mudamu, inama niza gusoza ndaza kumubaza. Mva muvandi, ndi kubona iyi nama iri butinde pe. Ubuse gitifu araza ryari? Njye ndi kumva n'icyaka kinyishe. Wase nidutahorangurira agacupa. Sha, mfite nk'uduso zonyine. Ese waba uzi igitifu bashyizeho? Reka reka, simuzi. Mwese araza ryari? We nibwo yadutumijeho, ashobora kuza. Mwiriwe. Mwihangane nubwo natinze, abayobozi tugira akazi kenshi, gusa ndabizi mwese uko muri aho muzi neza igitumye duteranira hano. Rero kabamenyesha imwe mu nsanganyamatsiko dufite. Turi hano kugira ngo duteranire ku cyatuma umurenge wacu ugira ute uba uwa mbere mu gihugu. Tudatinze, ndagira ngo buri wese uko muri aho, ndabizi muri bakuru, murebe zimwe mu ngamba cyangwa se mu byo twakora byatuma umurenge wacu wazaza uba uwa mbere mu gihugu. Ako kantu ndagashaka. Gitifu, ngenda asaba ijambo. Yego, ndakumva. Twebwe rwose hagomba gushyirwaho ingamba zo gusaka, kuko nk'ejo bundi nagiye kubona mbona umugabo araje anzanaho ikirego ngo cy'uko umugore we yamuhishe voka. Aha ni nacyo kiduteranyije hano. Ndagira ngo buri wese ave hano buri kibazo gikemutse, haba mu mudugudu cyangwa mu rugo rwe. Amba wundi ufite ijambo cyangwa se inyunganizi yakurikira, nta kibazo. Ndakumva wowe. Rwose bwana gitifu, ngo twari twateraniye hano tubyifuza kubivuga, ibibazo byo mu mudugudu wacu byo ni byinshi. Nkanjye aho nshingiraho, bitewe n'ejo n'akababaro k'ibyo nagize nari nteruyeho, abajura bakabijyana. Njye nifuzaga yuko buri mugoroba uko buri muntu ateruyeho ibiryo, bazajya bajyana kuri site bakareba buri muntu ibyo yatetse n'ahantu yaba yabikuye. Njyewe rwose rwose ubujura bw'ibyo mu mudugudu rwose. Mugenzi wacu arakoze cyane. Gusa icyo nyine kugira ngo ducunguze uburyo umwete, buri wese agiye kugenda avuga kugira ngo igihe kitaducika. By'umwihariko njyewe ndajya ku bagore, kuko ejo bundi nakiriye ikirego cy'umudamu umesera umugabo we bogisi. Ndumva ibyo bidakwiriye rwose. Uri umugore numese umugabo wawe bajye babikora, bajye. Muceceke, ndumva tutumvikana neza. Muceceke, ndi kubona iyi ngingo isa nkaho iremereye. Gusa ikintu ngira ngo mumfashe, buri wese ntaca agapapuro, ndabona mwazanye n'amakaye, yandike nyine uko abyumva aho ngaho. Rwose gitifu, ngewe ndumva aho amasaha ageze kwandika rwose bitari ngombwa, ko musanzwe ibitekerezo byacu wabyumvishe. Ahubwo umuntu nyine twarasoza n'inama yo kwandika bitiriwe bigerwaho rwose, gitifu. Bandike rwose. Ndumva umuntu umwe atarusha ubunini abantu mwese muri hano. Nimwandike. It was at this moment. It was at this moment he knew. Mutuzane, mutuzane, mutuzane. BMG, Jacobin, Devi. Ibi byambayeho namwe byababaho, nimubyibazeho. OK, nta kibazo, kambanze nyuzemo amaso mu bitekerezo byanyu. Umva, tudatinze, ndashaka kumenya umuntu uri hano akaba ari umukuru w'umudugudu akaba atazi no kwandika. Vuba vuba. this moment he knew. He f***ed up. Zamura agapapuro kawe hano. Dore ngaka njye nanditse ko abagore mutubangamira. Nawe zana turebe. Nyine nanditse ko abagore ibyo bavuga ngo kumesa amabogisa y'abagabo biba bikwiye. Ariko njyewe mutarangiraho, hano hari umuntu wanditse. Nanjye nibyo ndi kureba. Kiravaho, nawe turebe. Nyine za nkwavu zigeze kubura zari zabonetse. We jijisho, ko numva mu bitekerezo nasomye ako ngako nigeze nkabona? Ntabwo mbizi, ariko kari karimo kikaba nari bari Imana yaganye. Si ariko ubundi bantu nkamwe muba mwaravukiye he? Kutumbwira ngo ntabwo uzi gusoma no kwandika, barangiza bakanagutora. Wumva abantu nkamwe muba mwaravukiye he? Ubundi wavutse ryari? Navutse mu ibagara rya soya 62. Vuba. Ubu ngubu rwose mbonye amahirwe nasubira ku ishuri rwose, nanjye nkajya kwiga nk'abandi. Okay, ndaje, amahirwe ndayaguha, ariko urasubira ufite amenyo nk'abiri mu kanwa. Gitifu, nawe uraturenganya. Wowe ko wize, kuki utabaye perezida? Umva, nanjye nuko nabishatse, kuko gusa iyo mba perezida mwari gukora mu gitifu nkanjye. Umva, nanjye iyo mbishaka nari kuba umukagame. Kuri iyi mbesire izigire kwa muganga.